Coco. Je t'aime. Wambere inshuti nziza, wambere inshuti magara, naragukunze, ndagukunda, kandi nzakomeza kugukunda. Ugushyize muri bridal shower, nakubwiye ko nzaba aromatic evangelist. Njyewe n'abana bacu tuzagura urukundo rwose ukeneye mu buzima bwawe. Thank you.
Brian is saying, but it's already open to get rich. Let's ask our brother to grow his sins with the best man of the church. Yes. Also, I was called Musa. With all honor on that day. Siero Eden yanyu adresse yanyu Imana yatanze gutangiza n'ijosi. Hakushimye ko uzivuye mwenyine Imana yavuze neza. Thank you for your own statement that God has been good to you. Nzi mpamvu natinze aho. No way, dwell there. No kugira ngo wumve ihame rya kabiri. So that we hear the second principle. Imana tuzitanga gift yayo ngo iyiguhe yuzuye ngo numara uyifate uko wumva. God can give you a precious gift and then you take it anyhow. Nimwumve icyakurikije. Listen to the next. Uwiteka Imana ijyana uwo muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni uviririye imuha inshingano. Iramubwira ngo uyishingire kandi uyirinde. God took the man and set him down in the Garden of Eden to work on the ground, to work the ground. Ndubona ubu ndabizi mu bantu baziranye muraziranye. You know each other. Umunsi tukana sinigeze nshidukanya ukura arakuzi uramuzi ariko ntimuramenya neza. I know you know each other but you've not yet known each other well. Mwari mwamenyana. Mwarabanye nibyo muraziranye. Gift here, that's true. Ariko ndugu yanyu munaanza sasa kazi ya kumenyana. So now you start zambwira abantu ngo uzumenye umudamu nta ubu ntazindi muzigo uzusinzira gute ngo warabizi ariko rero biri kurusinzira ye ntabwo uza ukoza agasinzira niba ameze nk'uko kwatinda atingaga Come on.
Hold the hands and
commits to that. Koko, nzagukunda nkuko byanditse mu ijambo ry'Imana Bibiliya, nzagukunda umwizerwa kandi gusezera niho nzabana nawe akaramata. Amashimwe cyane buriya ariyo magambo asigiye n'ibintu byose. These words are very powerful. Muhere. If you have a microphone. Koko ndakubaza. Nawe tuzi. Reasons. Icya mbere. Number one. Tuzatangira kwizera kurwanya ko itorero rya Kristo. We will submit it as a church. No place stands in opposition. In conditional submission. Uko uzamera kose. Uzamera. Whatever the circumstances. Uragahera kwizera neza imiryango y'Imana y'Imana yawe. Icya kabiri nawe uramusezeranya icyo gihango cy'ubudahemuka cyo kudacirima cya fidele. Icya gatatu nuko umurahira kumwemera kumwakira kubana nawe akaramata. Nuba uzemera n'umurya guke ubihakanye nta musezerano uzaha. Tuguhaye umwanya kwizera ni ko nzakugandukira nk'uko itorero rigandukira Kristo. Je te promets que tu es resté fidèle et de vivre avec toi pour toujours. Il y a un état na n'intimidezo gusa gitumanikana kiri hanze cyerekana igihango cyanyu. Ndagira ngo rero mubifate kwereka kwizera n'ubanza. Ninde wabanje kubona gahunda si yose ubundi ngo uramwambika na disikuru yose amagambo yose yuzuye ayo wamubwira kwihera ufite uburenganzira bwo kumubwira ikiri ku mutima. Gusa reka bagufashe mikoro heza mugenzi wawe ariwe ufata kuko niyo tegeko ya Koko, je t'aime. Wambere inshuti nziza, wambere inshuti magara, naragukunze, ndagukunda. Ushize muri bridal shower. Yego yego bridal shower. Nakubwiye nzaba aromatic evangelist. Kubwiye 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 kubwiye
Sorry. So thank you for having me, really loving brother, to my mom, from Ghana, to myself. And today, thank you for upgrading me from sister to wife. From mom to wife. Thank you very much for trusting me with Ella, Kefa, and Tisa. Before you even, when you make sure you want to be married. Thank you for loving me. Thank you for choosing me. I will never take it for granted. Thank you for being very patient with me and understanding me more than anybody else. And today, before our parents and spiritual parents, I pledge to love you unconditionally. I pledge to support you. I pledge to love our babies more and more. And I pledge to intentionally learn to be a good wife and a better mom. I pledge to pray for you and our babies all the time. And I pledge to pray for the ministry of God. It's coming up in your life. I pledge to draw you closer to God and to be a disciple according to His heart. I pray that God strengthens and guides me in every thought, word, and action, so that our home and our family remains full of His presence every single day. And I pray that I fulfill God's purpose for me in your life and in my life together. I pledge all the things in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. I praise God for you and I love you. God bless you so much. Mas eu vou
Ndashimiye uyu mwanya mwiza uza kwizera na koko muri aya matariki wari warabwiye ko bazahura kugira ngo babone umugore bagushimiye kuri icyo gikorwa gikomeye usoje uyu munsi maze kwakira isezerano ryawe kwakira igihango cyawe kandi nama yesu turatura neza ko iki gihango gikubitwe n'amaso ya yesu ntabwo amarembo y'ikuzimu yashobora kunyeganyeza ku gihango turategetse mu bushobozi babuhaye kugira ngo imbaraga zose zashaka kubarwanya n'amarembo yose yagaragaza gukinguka kubarwanya ayo yose turayakinze mu izina rya yesu dukinguye amarembo yose mu bishi kugira ngo bazatunge batunganize ibigega byabo bizahore byuzuye kandi bazabyare baheke baheze kuzaramba cyane kuzageza umunsi mane yo mu ijoro nabo bazicara kuko abana babo bashinga kuva kuri forogeza muhezi urugo rwabo rutemba amahoro urugo rwabo rutemba ibyishimo urugo rwabo abazazagaragaramo bose bazababona imana yicaye yituyemo y'urwanda turasaba kugira ngo igihe cyose ubwo kwizera azazitegereza koko kuzageza mu busaza bwabo azaba ashima abagabo mwana barakoze ko wabaye igisubizo kandi yakomeye igihe cyose azazitegereza kwizera azahora ashima abagabo mwana barakoze ko wabaye igisubizo utangiranyije n'aho hapfa kandi uzasohoka nawe ukababwira maze ubwiza bwawe icyubahiro cyawe igikundiro cyawe no kunesha kwawe bihoreje ubuzima bwawe n'uruhu rwawe dusenge dushima ku byo mbese bikoze mu izina rya yesu kirisitu murakoze cyane imana yawe neza reka mpagurutse murahitamo gusa gusinya hano kugira ngo isange ibyo mwarahiye isange y'ubuvuzi barakubwiye amakaramu yanyu ntabwo ni ayanyu yafite nta kibazo buri wese agomba kuba afite ikaramu ye kwizera abasinya ariya mutwe yanditse amazina ye no kwisetifika ahanditse izina rye koko nawe ukwipare n'amarembo n'abasinyira nabo baje izina rya mutabo kwizera yesi Thank you.
Thank you.
My head is all over the place. Yeah. When I wanted to speak, I was thinking about their names. I think it's a Mazinayabo. And I found their names and their characteristics. Mazinayabo or Mami? So Mami? Mama? Her name is Kaziba Mhoza Kole. Her name is Kaziba Mhoza Mhoza Kole. Thank you.
anyways, I had a good feeling too. I thought I would do it for the reception, but I'm going to tell you once you talk. My princess Ella, Japan, Sunshine, Protect Complex.
God bless you so much. Thank you very much. Yeah, I should do that.